Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi ni Imana yawushyizeho ngo twishime, tunezererwe kandi tunezererwe muri yo. Turashima Imana rero cyane ku buzima yaduhaye muri Kristo Yesu. Turashima Imana ko Imana idufite imigambi myiza. Turashima Imana n'ukuri ko ikiduhagaritse muri aka kanya mu buntu bwayo, mu mbabazi zayo. Haleluya, mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Turashima Imana aho uri hose, ushime bene data. Ntukajye wisanga udafite impamvu yo gushima, kuba ukiriho unagihumeka, situation yose waba urimo, haleluya, ariko uracyafite umwuka wo guhumeka, haleluya, uzajya ushima Imana. Ubwire umutima wanjye, umutima wanjye himbaza iyo Mana, haleluya. Ubwire n'umutima wawe uhimbaza Imana, haleluya. Ibyo waba urimo, ibyo waba ubona, ibyo wari gucamo, nta kintu na kimwe cyakubuza kuhimbaza Uwiteka, haleluya, haleluya. Ibi byose bisa binyibutsa, haleluya, ukuntu ngo Paul na Sila bari barimo bafunze, bari muri prison, haleluya, bari mu buroko, bafite iminyururu ibariho, haleluya, haleluya. Wenda bari banakubiswe, bakubiswe, bafite ibisebe, bavirirana, haleluya, ariko ngo ibyo byose barabyirengagiza, haleluya, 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 haleluya. Ngo maze ngo bigeze nijoro saa sita ngo baratangira barasenga, barahimbaza, bararirimbira Imana, ngo n'abandi bari n'izindi mfungwa zirabumva, haleluya. Ibyabayeho murabizi. Niyo mpamvu rero mu kibazo urimo, mu bibazo, mu bintu waba uri gucamo byose, haleluya, hari imbaraga iyo uvuze Imana, uko biri kose nguhaye icyubahiro, uko bimeze kose ndagushima, mu gihe maze ntegereje amasezerano ndagushima, haleluya, ibyo mvuzeho ndagushima, muri iyi ndwara bavuze ko mfite mu mubiri wanjye ndaguhimbaza, haleluya. Kuko icyo Satani ishaka nuko duhoza amaso ku bitunaniza, nuko iduhoza amaso kuri izo ndwara, nuko duhoza amaso ku biduca intege. Ariko iyo wirengaje uti Imana ndagushima, haleluya. Nukuri Imana yacu ni umubyeyi, reka mbabwire, Imana yacu ni umubyeyi, haleluya, umubyeyi nyamubyeyi ntabwo yifuriza ikintu kiba umwana we. Niyo mpamvu rero ibyo Satani atera mu bantu cyangwa se izo ntambara urwana, haleluya, humura, ntabwo uri wenyine, kandi ibyo ugomba kubimenya, bikaba ubumenyi bwawe, bikaba imitekerereze yawe, bikaba umutima wawe, kuko byagenda kose ntacyo uzaba. Hari ijambo ushaka ko dusangira riva muri Luka 10:19. Haravuga ngo dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagiza inzoka na sikoropiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta na kimwe kizagira icyo kibatwara. Bene data, iri jambo ni ijambo rikomeye cyane kandi tugomba gukoresha muri ibi bihe turimo, kubera ko usomye mu Efeso 6:12 hatubwira ko, hatubwira ijambo rindi ritubwira ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Muri kubyumva izo imbaraga turwa.